Pasiyo ya mbere yitwa uburyo kwantuma bari banyibayinyibire gose. Ari nta mikino ibihari. Nibwo bwa mbere natinyire gose koko nka bya bindi bajyaga bavuga ngo wero kamuntu Lagos ngo please be careful. This is Lagos, be careful. Bajyaga babesha abantu ngo icyo cyapa kirahari ariko ntacyo. Nokumvikanisha ko ari umujyi ugomba kwitonda kuko abamo babingwa benshi urangaye barakwiba. Ngiye narabajije. Icyo cyapa cyari gihari. Bagikuyeho. Ari ngo bagikuyeho. Kuko abantu babo muri Nigeria bambwiye. Ngo baje kugikura ngo kuko ngo cyateraga abazaga mu gihugu bwo. Baza kugikura bafite mwanza wo kugikura ba gutyo. Kwantumu rero hari bari batakuye imodoka ebyiri. Ibisi igendamo bakinnyi cyangwa se nyine abantu bavuye mu Rwanda. None bategura indi modoka yo gushyiramo ibikapu kugira ngo itugeze kuri aho kabuga k'indege. No kuvuga ngo uvuye i Kanombe ugiye kandi kabuga kari mu Giporoso. Bavamo ibikapu mu bishyira ahangaha. No nemse igikapu cyanjye mfite nira briefcase ya Quantum. Byose mbishyira muri butu. Mbishyize muri butu ubwo mu Nigeria nyine bari barimo kubipakira. Babipakira. Mbishyize muri butu mpita nsubira inyuma ntera intama nk'eshanu nsubira kuri bisi ngo njyane n'abakinnyi. Umutima uhita unkubita urangwa atari ko siriya Quantum. Aho kugira ngo igendere muri biriya bikapu wayizanye ukayigendana nayo. Ako kanya mpita nsubirayo. Siyo yo Quantum ndayibura. Kumbe umutaramu wa wundi wasunikaga ibikapu gutya abisunika yabonye briefcase. Wabona ziriya briefcase agira ngo harimo amafaranga. Utabizi aba agira ngo harimo udushandiko tw'amadolari. Buryo imeze. Havuga ati byose uyu mukire aribagiwe aribeshye. Reka mbanze mwereke umujyi. Ahita ayisunika cyane iragenda igarukira kwa shoferi. Arangije azenguruka ava kuri butu aca imbere kwa shoferi barayifashe. Noneho iyo Quantum ahantu rero yarokokeye ni hamwe. Fizio uyu mwambari. Ego, mwambari Serge. Fitness coach. Afite briefcase imeze nk'iyanyu. Ajyana mu bikoresho nyine by'amanibara bituma bakinga iri abaye bundi bayita tour box. Ibimeze kimwe. Noneho the pay muhire Eric. Ndamubona. Videographer mu. Aba abonye uwo mujama arimo atre briefcase ya atre Quantum nyine yanjye. Yego. Kubera kwazi iya Mwambari Serge. Ya Mwambari Serge yavuga ati ibyo byose niyo. Atreka mubwira hayishyira. Kuko yarere mu bantu badufasha. Yego. None aramubwira ati iyo briefcase ati iyo ngo yizana turayitwara mu ntoki. Ati turanizi umutipe aramubwira ati turanizi ko nayo igenda hano ngiye kuyishyirayo. Noneho ngiye kubona ubwo ndimo kuyishaka ndayibura. Yes we. Ndimo modoka nyine ndimo kuyishaka. Ndayibura ngiye kubona mbona muhira arayigaruye. Bari bayitwaye. Kari kabaye. Ariko bari bayintwariye rwose. Ubwo Quantum batazi byari byo ni igikoresho dukoresha nyine iyo twagiye muri iyo mikino mpuzamahanga. Ni radio igendanwa. Ako rero kari agashya kambere kambere yuhure bari bayikwibye kandi bari bayikwibye agaciro ko 70 by'amayero by'amayero Quantum iri ku mwanya wa kane 70 by'amayero irahenze cyane Quantum kigura Quantum ni radio kira ni cogajo ndagira ngo menyeshe kuyo bayinyiba ntabwo nari kugaruka wari kuvuja he nari kuba 70 ari buzabyishyura imyaka ingahe ibaze n'ubuzima bwose usigaje miliyoni 10 zifashara muri banki uzishyura imyaka itatu haryi twa iba wasinye ariko humura igihugu cyari burebe uko kikura ubundi riga buri kwansonera ubona ko na televiziyo ibihari hari Obivan kugira ngo abantu barema ira ni Obivan ya radi ni Obivan ya radi muve kuri yongi wa Quantum muve kuri yongi wa Quantum rugaje tugaruka mu oya bya mayoneze na Quantum na sumari cyone nanjye kwishyira ku mwanya wa kane nyuma y'amanezi yorereje nje nifuza ko wambabare nka kavuga okay kavuga ndabigusabye kavuga ariko n'ubushakashatsi bwakozwe n'abazungu na kaminuza ya Melbourne muri Australia kaminuza kabisa muri Australia kanzuye ibintu bitanu bikomeye kurusha ibindi Quantum ku mwanya wa kane icyambere byasabye ubuhanga buhanitse ni indege icya kabiri n'ubwato bwa Somali icya gatatu ni mayonezi ikintu cya kane ni Quantum radio igenda ikintu cya gatanu ni Obiva nifuza ko tujya mu ngingo ziremereza yari kintu ariko baretse gato turazogaruka ho operation neza sinzi ndashaka guhita tujya mu bintu binini utubwire tukubaza udusobanurira neza ariko ndumva rugaje ndumva Rayon Sports twayivuyemo abariyo hari akantu gasigaye utabaza akantu gatoya mbere ko dusubira mu mavubi hari ikintu twagiye tutavuze nibyo urakoze kungarura ikintu kivuga uburyo none abakinnyi abo bazahembwa ko
ko nabimishahara yabo ku kwezi ni gushira arababaye amezi atatu yuzuye ukwa 9 ukwa 10 n'ukwa 11 yego icyabaye rero president wa Rayon Sport Tadeo yahuye n'abakinnyi ba Rayon aganira nabo ejo nabonye harekejwe na wasiri wasira mugende inyuma cyane arababwira ati twagiranye ibiganiro byiza na score ni bya biganiro byo guhura n'umuyobozi wa score nyirayo nyirayo owner boss wayo nyirayo nyiruruganda ati hari kizere ko turibona amafaranga vuba imishahara yanyu turayishyura nababerewemo recruitment bose buri hari birarane by'abakinnyi byasigawemo baba recruitaba kabanki igice bakabasigaramo ikindi gice babaha n'amasheke baba n'imfura abo bakinnyi bagombaga kujya kubona amafaranga mu kwezi kwa 9 ariko babonye nyine ibintu bitameze neza muri equipe ntibagiye kuzideposa kuri banki ko byari guteza ibaza abantu bakanafungura bizi ko umuntu agwa sheke itazigamiye asha no gufungwa abakinnyi barazibitse babaye imfura muhereke barababwiye ati mwihangane ikipe zatwishyura hazaza ubuyobozi butwishyure bababwiye bati mwese rokrito mazanyu ibijyanye n'ibirarane by'imishahara byose turabikoraho mu mpera z'uku kwezi amafaranga rero niho nakubwiraga ni biragaragara ko score iri buyatange za miliyoni 120 zita zishyira ibirarane by'amarokritoma nicyo basabye score ni mutwishyura ibirarane by'amarokritoma natwe turishakamo imishahara amezi atatu bakavuga ko andi mafaranga muri zira miliyoni 400 ubuyobozi bw'igihugu nyuma yo kureba Rayon Sport uburyo yagiye bizazane bwabemereye ko buzabafasha bukareba ikintu nyine bare amafaranga mu isanduku ya leta make babahaho bakabwira ati rufate nka miliyoni nka zingaye nk'ijana 50 mugabanye umwenda erega igihugu kireberera abantu nyine kireba ibintu kikabiha umurongo nibyo rero abakinnyi ba Rayon vuba barahabwa amafaranga yabo imishahara ya recruitment n'amarokritoma yabo plito ndaba Rayon reka manze mbabwire gato ku buyobozi bwabo uko buteye bakoze mu myaka abo bumvaga ibintu byo kugira biro byo kugira abakozi bashinzwe ibintu binibi bumva gatari ngombwa cyane baba dufite nka dafu nka Adrien ushobora no kudufasha mu bijyanye na nibi byo kushyira abakinnyi muri systeme nyine twaguze bira bya TMS ati dufite n'umunyamabanga abo barahagije bamuvunye n'abantu bizereraga mu kintu cyuko marketing uko bayikora ngo niba nkeneye nk'amafaranga tuvuge wenda ya Radiant ndafata telefone nihamagarire harya nyirayo yitwara ruge inde nyiri Radiant rugenera rugenera ati ndafata telefone mpamagare wenda rugenera ubwire nti Radiant mwaduhereza miliyoni wenda 50 tukiganirira noneho mu bintu Jean Fidel yasize akoze nge nemera ko ari ikintu cyiza nuko yagerageje guhareye office ifitemo n'abakozi bakora akazi ka buri munsi Unshaka kukuvugaho cyane ni Ruben Ngabo kuko nabantu benshi bazi ubwo abandi barahita bibaza akaba social media comms byose amasezerano ya Ngabo muri Rayon Sport yararangiye icyo cyarabaye yararangiye amasezerano rero amaze kurangira yarangiye mu gihe nta buyobozi bwari buhari yarangiye bari mu nzi bacyuho ino nzi bacyuho nyine yari yobowe na Ngoga Roger yego Ngabo rero yagombaga gutegereza ubuyobozi bushya kugira ngo baganire arebe koko niba bazakomezanya cyangwa se niba yagaruka mu kazi k'itangazamakuru cyane ko amaradiyo ari menshi aramukeneye arifuza ariko amaradiyo nk'eshatu aramunuganuga yamushakaga ibintu byari bikomeye mwarebonye ko habaye ibintu by'amatransferi mu maradiyo nyamakuru mwiza cyane Ruben Ngabo rero nk'umuntu utari ufite ubwoba bw'akazi kuko yavugaga ati video nibyanga ndajya handi yagiranye ikiganiro no nubuyobozi bwa Rayon Sport baraganira reka manze nkubwire ko muri ibi bintu byose byabaye by'abasaza gutegura amatora ingingo ubwaje ubivunagure bitwara umwanya muto cyane yego Ngabo yarabafashije cyane kandi Ngabo aza muri Rayon burya yazanywe na Muvunyi ganesha ubundi yari MC ejo bundi mu nteko rusange cyane niwe wabasangizaga amagambo akantu warukaze kari Muvunyi wamuzanye Nango Ngabo yandikaga ku museke noneho Muvunyi aza kumenya ko ari umwana ukunda Rayon ahita afata telefone ahamagara Mugabo Justine nyiri Isango Star aramwe ati Mugabo nawe ni umureyo ati hari akana kanjye ngiye kukoherereza wiyaranje muri radio yawe umushakire mu mwanya muri sport nuko Ngabo yinjije muri mu buryo bwo kuvugira kuri radio mbere yari umunyamakuru wandika bikozwe na Muvunyi kwa yamwikundiraga gusa icyabaye rero yahise
ajya muri Rayon Sport birumvikana gutyo atangira nyine kuba hafi yayo n'umwana kuva na kera akundagare abamuzi Remera nini n'umureyo nyine wa kera ngabo Tadeo rero barahuye baraganira aramubwira ati Ruben Ngabo uri umwana wacu icyo nicyo cyambere bamubwira bamuvunye umwana wacu umwana twakunze uburyo ukora akazi kawe cyo tuza shyira umutima hamwe ntihagire radio nimwe ikunuganuga ntugire niyo wemerera ntunatekereza kujya mu yindi kariyeri yariyo yose umwanya wawe nk'umuvugizi wa Rayon urahari yego ibyo birangiye aramwongera amafaranga se rwagacondo nabyo biri mu byo yifuza turabijyamo rwagacondo yabwiye ngo bati twe ntidushaka no kuvugisha itangazamakuru turi abasaza ni wowe uziranye nabo ba Lorenzo nabo ba Rugaju nabo ba Claude Itimana nabo ba Sam Karenzi uzajya ubavugisha ni wowe uri bube umuvugizi wa Rayon Sport uzajya unanavuga n'ibintu binini aravuze ati nibyitwa ko ari binini donc amadosiye manini tuzajya tukohereza ujye kuyagana bakunda azi ubwenge bwinshi cyane ngo baramukunda ngabo agomba guhabwa imodoka muri Rayon Sport Wow. Agomba kuba twara unbelievable cyane wow cyane muvunyera muvunyera yararakaye cyane muvunyera cyashya abantu yarabwiye ati ndababujije ibi muvugizi kugenda kutumoto agakaske hariya mu nzu akavumbi kenshi yavuze ati ya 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 umuvugizi akeneye moto ikipe ikomeye kuko ari ari yakuye kuba ari umuntu uri kurundi rwego umuvugizi ikipe ifatika adasifite rwose agiye mu nzu ngabo Kimwe n'abakinnyi yarafitiwe imishahara y'amezi atatu. Wow. Bambwiye ati mu gihe cy'iminsi icumi konte yawe iraba ifuhera uraba ufite amafaranga yose y'umwenda Rayon Sport kubereyemo. Ati turanagushimira ko utigeze uva mu nshingano mu gihe ikipe itaguhembye watuje ukomeza gukora akazi nkaho ntacyabaye. Kandi yarazaga hano tukamwakira akakubwira ko nta kibazo gihari kandi yakugira imana amaze ameza biradahembwa akicecekera bagiye kubatatu yamubwiye tade ati ndaguha amafaranga yawe ntugira ikibazo mu bigaragara rero nsoza ngabari mu nshingano ngabaratuje ngabo muri Rayon Sport akazi akarimo nibyo kongezwa amafaranga rero nsoza ku kibazo cyawe nibintu abishoboka cyane kuko muvunyi uburyo akunda ngabo yemera ko ari umukozi n'uburyo Tadeo ari umugabo w'ijambo ntibakubwira ati duha iminsi icumi tukwishyure bakabona uko bakwishyuye bakabagiye kugwereza imodoka kugendamo noneho ngo bakomeze bareka kugushyiraho amafaranga ya essence ya communication no kongera utundi tuntu ku mushahara wawe niba ikipe izutse agomba kuzukana nayo babajije ikibazo kimwe yaravuze ati uko mbazi kuko arabazi bose mwe mukunda abakinnyi cyane ibintu by'abakozi ntimwigeze mubikoreramo ibi bintu by'abantu bo kuri ofisi ntimubizi Tadeo musubiza ijambo rimwe yamubwiye ati none se mwana wanjye niba urwuri rumeze neza urwuri yavugaga ni Rayon Sport itsinda ati inka zirisha zigahaga zikamera neza ati ugurumva abashumba aribo bamera nabi ashaka kuvuga ati abazitaho ko ari mwe mukorera abakinnyi akazi mwe murumva mwamererwa nabi ati amafaranga azaba hari humura ngabo ari muri Rayon ntabajya fasha mutuze bravo kuri ngabo mfasha mbe mfunze yo dosiye gato yangaruke kuri rugangura tse rugangura naye marinette ya izo Ray-Bans ziza cyane ruvu yangageza angaha yambaye jezi ekipe national y'uruganda rwa masita rwambika amavubi mumbarize ibibazo bibiri nk'umuntu umenyereye nawe kugenda gukora ingendo mpuzamahanga ibibazo bibiri wamubaza abanyarwanda bakumva ko yageza kandi bakumva ko ameze neza mbere yuko dutangira tukinjira mu nyigo y'ikipe national n'umutoza ni dosiye remere cyane tukeneye kuganiraho nibyo reka manze musuze Ekaro Baba icyo ni Yoruba ubwo rero twizera ko yahageze amahoro ruvuyanga ikaze nanone reka tukwakire abanyarwanda baragukumbuye nk'uko Lorenzo yabivugaga ese yari ibaye myinshi da gusa ni myinshi rero ntabwo ari myinshi cyane kuva kwa gatanu kwa gataratu ku cyumweru ku wa mbere kwa kabiri kwa gatatu nkaba cyane hafi icyumweru iminsi nari kwa magana ntabwo ari mike hanyuma ni amahoro ni amahoro namwe mwahageze amahoro nawe twahageze amahoro rwose yego yego nta kibazo abantu rero nta kintu mu by'ukuri barifuza kumenya uko u Rwanda rwitwaye ambiance yari hari gutsinda Nigeria mu by'ukuri mu rugo u Rwanda rukanayitsindira mu ntara kuko Nigeria buriya kujya gutegurira hariya ahantu kugira ngo irebe uburyo ikomeza no
aca n'abantu n'intege mu byukuri rwa rugendo rumeze gute ni insinzi yakiriwe gute nk'umuntu wari uri kuri terrain haba mu ba athlete mu bakinnyi ndetse no mu bayobozi